nabwo yongera subiramo ya magambo wavuze ya handi navuze mbere ubwo mwari mwamusimwe kumusoro wihangane Dr M ari nabagome pole ibazo umuntu kuvuga akakwibwira ati ndamugana nagarutse Kigali akabivuga none babireba yarabisubiye mu bwa kabiri yarabimbwiye ndabivuga wenda banyita umusazi sibyo baravuga ati ni ibindi wenda babyita prank babyita ibiki ariko ndagira ubwite none ageza nabi bibwirira none bakarenza ngo yizize ngo make up ibaze ibintu nk'ibyo ngo ari kurya amafi ngo mu bitaro cyukuri imani zawe bari tuvisha abantu gatoye Davuga nkumva bandari biraji Kandina maturo nahaye Yesu Nahabi chuhadiko Uhuntegereje yuko asanjya na bwishuru Aponi kushimwe byeri zabari mwiye Maze guhanagurwa marira yose Hallelujah. Ndi wakandamani karapfuye. Ndavu. Yose yabiga ruye. Ti hari mwene wacu twari turi kumwe mu bukwe. Ni mwene wabo hafi cyane. Ngo we bamuzanye mu bitaro ni mugoroba ngo bwakiye mu gitondo yapfuye bahita bamujyana kumushyingura hariye. Ubisuko barabihutisha ibintu ntago bajya bagira kubera nta amafaranga wenda ya morgue n'ibindi bahisabwe direct ngira ngo iramva ikurikirana ni yavava birateganye gute ni nacyo kintu buriya nyimara kwinjiramo hari nyimara kumureba ndabonye ko kare giti nkuko yabivuze bitanumva gahinda karande yari yarabivuze mbere avuga ati kare ngiti muramenye muzakanshingurane niko rero bari bamworoshye mwiruzi Nikabona nahise mbabara cyane ni nabyo byarariye kwihanga nta mutima wivuba yagiraga nawe nana mukeye yari umuntu wivugishiriza ukuri ibintu byose yagiye avuga byose byabaga ari ukuri nta kintu kimwe yigeze abeshya habe na kimwe Reka tunje dukaze uri kureba X large twizera ko umeze neza uraho ukomeye uri amahoro hanyuma dukomeza kwihanganisha inshuti y'abavandimwe abafana bava abijuru nyirasengiyumva Valentina twashinguye ejo uyu munsi tukaba turi kubona Dr M Muramuzi yari inshuti ye magara yari umusheriwe n'ibindi byinshi bitandukanye hanyuma kamera ya X large niyo turi kumwe ariko turi kumwe na kamera nanone ya Dr M ariyo Dr M ni Dr M official TV okay urumva nawe afite channel yiwe ni project twajyaga tubibona akorana na vava cyane ariko noneho kuri no nshuro yavuze ati reka nanjye nereho kurikirana kiganiro ngiye gutanga sinzi niba cyaba ari cyo kiganiro cya mbere wenda gisa nkaho wicaye gutya nyuma yo kubaho tuvuye gushyingura vava cyangwa icyo cya mbere okay Dr M rero reka ngwi ikaze kuri X large ubwo kuri Dr M naho ikaze ndumva uri horana kandi tukubwira tuti pole sana kuburi inshuti nakundi nibyisi niko bigenda hanyuma Dr M twashatse kuba wenda twaganiraho gatoya ejo ubwo twari turi hariya inyamashike twagiye gushyingura vava we wari umazeyo n'iminsi abantu benshi barakubonye bakubonye ukuntu wari umeze wari wahungabanye wari wacitse intege abantu benshi ndakeka wenda bashoboye kuguhamagara n'abashoboye na comments washoboye kubona wabonye ko abantu bakubwira ati pole sana araba kugezeho wenda kuri telefone baguhamagara njyana benshi bamamagaye gusa ikibazo baramamagara gahubwo bigatuma dushaho kugira ikiniga so Dr M tugiye kuganiraho gatoya dusubira inyuma kugeza kuri uno munota twicaye hano vava yararwaye arwara bukino abantu benshi babifata nk'ibikino abantu benshi babifata nk'ibintu byoroshye arwara bivugwa ko ari igifu biragenda birazamuka mpaka bihitana vava inshuti yawe magara wenda duhere ku kintu cyitwa isomo cyane urupfu rwawe rwaratunguranye urupfu rwawe rwarakinishijwe abantu bafashe indwara y'ibintu by'imikino
birangije biramuhitana isomo bigomba gusiga mbere ya byose ni iri isomo rya mbere bigomba gusiga abantu umuntu urwaye iteka ryose ntihakagira umuntu umukereza cyangwa se ngatekereza ibindi bintu ku ruhande cyangwa se ngashake kumuriraho amafaranga cyangwa se kumushakiraho hiti kuko umuntu urwaye nta wamenya iby'isi niko bimera iby'isi nta formule bigira sibyo ngira ngo ababiye bagiye kontre bagatuma inkunga zitamugeraho abantu benshi barabazi sibyo gusa icyo bakoze ngiye icyo nakora nuko basabira imbabazi nta kiri navuga nkuko naherekera mbivuga mvuga ati ibintu bari gukora ntago bazi byari byo bo bazi ko bari kwishakira ya mafaranga ariko biri gutuma bigera kuri pole yangane Dr. M yangane pole yangane komera kabisa You can't do it. Bango. M. Doctor M. Yangane. Come here. Okay, I didn't know if you have a Jarawa. No, good. Come here, Chani. It's because it was a Kubaniaga. Yangane. I want to say, Umunuaru was a Kuba in shooting a Vava. If you chose a teacher, you could be a Vava. I read it. Come here, Candy. Sibyo komere reka bazana kanuze nakufite hafi aka kanu komera kabisa kurira nabyo ni byiza ku bantu bari kureba excellence ndakeka y'umuntu arize icyaki ni gakiki bibura at least kimwa agahenge nakundi no kwihangana Hanyuma uri kureba X-Large ni uku nguku buriya iyo ubuze umuntu wawe wa hafi ni wowe ubyumva ni wowe wiyumva ukuntu ubumeze mu mutima Dr. M ni umuntu wamenyanye na Vava ndakeka baramenyanye mu gihe gitoya ariko uko babanye bafite ukuntu babanye twegwe tukagira ngo wenda ni okay bishobora kuba wenda byari birimo ariko uburyo babanye ku buryo byabaye akira yes komere kandi uburyo babanye ahandi umuntu yumva ko abuze inshuti ku kigero cyo kuba abura mahoro akumva ataye umutwe nyine ni ibintu biba bitoroshye ndumva nanjye wenda ndi kugenda mvuga nkasa nkaho ndi kuvugishwa ariko ni ibintu bisanzwe so Dr. M wenda ni ukugerageza umuntu akarwana n'amarangamutima ariko ni ibintu bisanzwe ibyo ni ibintu bisanzwe Imana ibizi impamvu yabyo ibizi ikuntu byaje n'impamvu yabyo kandi baravuga ngo urupfu ni inzira yo kugana ku waturemye ni inzira ituganisha ku Mana nuko abantu benshi babifashe nk'ibintu by'imikino abantu benshi barabikerensa abantu benshi babicreatingaho ama content ni nacyo kintu kiri kugaruka no ku bantu benshi ubu ngubu abantu benshi bafite ibyago byinshi bitandukanye bafite ikintu bari kwisobanura imbere y'abanyarwanda baravuga dore umwana yararwaye mukomeza kwifata nk'imikino mu bigira imikino kugeza nawe yitaye next time ni no mpamvu nari nkubaje ni isomo byasiga ni irihe kugira ngo ubutaha ibene ibi bintu nibyongera kuba abantu bazaje babibona kandi babyiteho nimba ari umuntu uri gusaba ubutabazi atabarwe umuntu nibigazaje bituma abantu nyuma batangira kugenda basubiranamo kubera yuko batigeze bafata ibintu serious nkuko byakagombye Dr. M yanga mbere muherekeza yarabimbwiye sibyo yarambwiye ati ngiyewe ndabona nazagaruka I Kigali ndabona urwaye indwaye bundembeje burenze urugero ndamubwiye ati ihangane ugomba gukira byanze bikunze ihangane sibyo yaranambuje no kuza ngo wenda ngo bivuge ku itangazamakuru ngira ngo narabivuze ngiyewe ndeba agahinda afite ndeba umubabara afite ndeba ko n'udufaranga twari dufite tumaze kudukoresha twose dushize ndavuga ati byibura reka ngiye gutabaza kugira ngo uyu muntu byibura abone ubufasha bwo kuba yakivuza neza sibyo hahita hazamo abandi baza bavuga ibintu bidahari baza bishakira amafaranga ku ruhande bishakira ibintu bitagize bakanyita umusazi bakanyita ngo njye nicyo ushaka gucaga ayo mafaranga somera ihangane Dr. M wariya wibatindaho ndashaka dusubira inyuma Dr. M ukuntu wamenyanye na Vava yihangane kandi wihangane ukomere ube umugabo kabisa ni ibintu biba bitoroshye amarangamutima ntabwo ari ikintu umuntu ahagari kuko yishakiye amarangamutima ni ikintu kizana kandi ni ikintu kiba kirimo imbere kigomba no gusohoka ayo ni amarangamutima ufite kandi agomba gusohoka abantu bakayabona
wari inshuti ya Vava. Tubwire ukuntu byatangiye ubushuti bwawe na Vava noneho nibyo mwagiye musobanura. Kuko abantu benshi barabibonaga bakagira ngo nyine ni gutwika. Abantu nyine bayifashe uko bashaka kuva twatangira gukundana. Nibyo. Mabifata uko bashaka, babyita uko bashaka. Ya turakundana biranakomera banokomeza kwifata uko bashaka dushwanyeho banono babona icyuho cyo kuvuga ibitari ngombwa n'ibintu byinshi nkabona ababwira ati nta zibana zitakumanya amahembe birani bibaho n'ubuzima tuniyunze ngo wapi ngo nabyo ngo ni pranka kugeza naho arwaye ngo wapi ngo nabyo ni pranka none si ubwo ngubwo abantu sinzi nyine sinzi wenda abafana bose nabarenganya kuko harabaje bababeshya bakinira kumaranga mutima yabo kenshi bigatuma bagira ngo abantu bose baje baba bari gukina wenda kumaranga mutima yabo sibyo ariko icyo navuga nuko byabaye nyine byarabaye sinzi uburyo nasubira inyuma ngo mvuge byose Dr. Eve nari nkubajije ukuntu wamenyanye na Vava wenda ho gatoya kugira ngo tugere hariya ahantu arwara ukamujyana akakubwira ngo sinzagaruka I Kigali wabonaga ameze gute kugira ngo akubwire ngo sinzagaruka I Kigali yararembye cyane ubundi byatangiye avuye iwabo nyine mu cyaro avuye mu bukwe ajya kujya ariko yari kubwiye ngo yari yambwiye ngo agiye mu bukwe nari mbizi yabipanze na kera araciyemo nk'ameza ngabipanze avuga ati mu kwa karindwi nzajya mu wari ubukwe mfite kandi ngomba kubwitabira byanze bikunze ya icyo gihe kiragera ajya kwisukisha yisukisha ibintu biryamye bya n'ibyo ari bituta ajya ari byo afite ariko kubera ko yari afite umusatsi muke yabari babikweduye cyane none ageze yarambwiye atari ko numva utangiye kundya bimeze bite amaze umunsi cyangwa ibiri cyangwa akigerayo haciyemo nk'amasaha nkangahe ubukwe nyine bugeze nko hagati nibwo yahise ambwira ati sha ndabona ntazi ukuntu bimeze ibi tutabanshutse biri kundya ku mutwe byanteye n'umutwe ndumva umutwe umereye nabi we yakomeje kugira ngo nibyo bituta mu gitondo cyakurikiyeho arataha araza agera I Kigali ahita ajya kukuzaho ibyo bituta avuga ati byandembeje na mama we yaramubwiye atari kujya kwisukisha ibintu nk'ibi ngibi bikurya bituma umutwe kurya ku cyundu utabikuyeho wajya ukabikuraho ageze I Kigali rero yahise abikuraho akimara kubikuraho yoga mu mutwe still wa mutwe urakomeza uramurya nibwo yahise ambwira ati se uyu mutwe ukomeje kundya bimeze bite umunsi wakurikiyeho nibwo twese dukorana ikiganiro kuri channel runaka twakoranye ikiganiro arwaye andyamyeho ubona nyine yatangiye kuremba nyine ariko bitaraba grave kuko nari namuzaniye ibinini byitwa betapine yari amagambwe ati mbabare unshakire ibinini by'umutwe kandi bikomeye ndavuga ati reka njye muri farumasi ndebe nibe binini bikomeye byakize umutwe bampa ibyitwa betapine ndabimuzanira dukorana icyo kiganiro amaze kubinywa asa nkaho nyine yorohe mu gakeya bigeze agita ku mutwe yaramaze icyo gihe iminsi itatu ata ku mutwe nimugoroba haho saa kumi n'ebyiri rero niho yahise arwara cyane twe twatandukanye yaragiye iwe nanjye nagiye mu rugo nkuma twatandukanye mu saa kumi n'ebyiri barampamagaye ati biranze ndi kuruka ikintu cyose ndi gushyira mu nda noneho ntabwo kiri kugenda sinzi uko bimeze mbese muri makeya ndamubwira ati okay ntacyo reka nkugereho nze turebe uko bimeze nahise mugeraho nsanga afite umuriro mwinshi amaze kuruka ibintu by'umuhondo ibintu mbese yanyweye amata ahita aruka ibyo bintu mpita mvuga ati ngewe rero ntabwo nagusiga ahangaha reka tujye kwa muganga ibindi turabimenyera kwa muganga nibwo twahise dufata tujya tujya Kibagabaga Kibagabaga yagiye arembye cyane kabisa arembye cyane kuko yagenda ambwira ati ngo mbabare mbere y'uko duhaguruka yambwira ati musengere ndavuga ati reka dusenge nta kibazo dusenga isengesho ritoya kurira kuri moto tujya ku Kibagabaga batubwira nta transferi mufite ngo niko amategeko ategeka ahangaha ku bitaro nta kundi twabigenze ndavuga ati okay nta kundi duhita duhungira dufata moto tugenda ari I Remera kuri centre de sante ushaka iyo transferi tugeze centre de sante yahari I Remera kwa Rando inyuma yo kwa Rando niyo centre de sante irifatanye na polisi turinjira bakimureba bavuga ati ntabwo hano twamuvura kereka kumuha transferi musubiza Kibagabaga
ndavuga ati zinzira zo kugenda ngaruka kugenda umuntu arwaye arembye gutya kuma moto nta nubwo ari imodoka wenda ngo ari kugenda wenda byibura ameze neza umva yagendaga umumotari amufashe yamwihambiriye ku buryo nyine atamucika ngo wenda be yakikubita hasi naze mvuga to ya reka tujye kwa nyirinkwaya abariho tumuvuriza muri prive kwashaka kwivuriza kuri mituweli ni biraturanye neza ni nyuma yaho ngaho nubundi cyatwinjiramo reception turazishyura biki byose bahita bamwitaho bamutera inshinge bamwibiyama inshinge zigabanya uburibwe yatangira koroherwa mu gakeya ubwo muganga yase avuga ati ndabona yorohewe kandi muri kwivuriza ijana ku ijana kandi nabonye ko nta n'amafaranga mufite numva ko twitwa muganga yase amugata amafaranga dufite ni makeya bimeze gutya na gutya na gutya na gutya aravuga ati rero arayemo amafaranga yakikuba kabiri ahubwo icyiza nuko mwata yagira ikibazo kindi wenda mukaba mwamugarura kugira ngo mutishyura ibintu biri double ya turamubwira ati ntacyo bitwaye nibwo twese dutaha ndeba ko yarari iwe hariya ndavuga ati oya hari umuturanyi yari afite witwa mama Bryson ndavuga ati reka mucumbikishije kuri umuturanyi kuko afite abakozi batatu mbese ntacyo yari kuba hari abantu benshi ndavuga ati reka byibura aho ari harara kugira ngo atagira ikibazo mu ijoro hakabura umuntu umwitaho yaraharaye mu gitondo nko mu saa munani bumaze gucya aho hose yaraki umunsi ukurikiyeho ubu twatashye saa saba araryama mu gitondo bamuzana icyo kurya biramunanira yabirya kongera akabiruka bigeze mu saa munani nibwo yongeye kuremba cyane ahita yongera arampamagara mpita nzanirukanka mpita mvuga ati se bimeze bite bigeze he bimeze bite kurenza uko byibura yorohewe barongeye kwera ararembye none wahita avuga ati ntabwo nasubira kwa nyirinkwaya kwa hariya nyine kwa nyirinkwaya ndeka byibura mpite nigira iwacu niho bazi uburwayi nkunda kurwara kuko yarasanzwe arwara icyo gifu we yari yakomeje kugira ngo ni igifu gisanzwe nkuko yarasanzwe akirwara azi ko ari naryo cyateye wa mutwe yansaba ko yataha turamukarabya roga girute buri kimwe uwo munsi wakurikiyeho kabiri bigeze nko mu masaha twagumije kugira dufata imodoka ya saa kumi n'ebyiri za nimugoroba turayikatishije tuvuga ko aricyo gihe aribuze kugenda ariko turamubwira ati naba tuje turamunyine kugira ngo amanze byibura abe poze bigeze mu saa kumi n'ebyiri nibwo nahise mpamagara wa mukobwa ntagiye kuvuga izina rye araza ndamubwira ati rero ubugiye ntabwo nabasha kuba namanukana nawe mbabarira umfashe umanukane nawe ugende umwitaho uko bishoboka umugeze mu bitaro by'ikibogora kuko ntihashaka aba ariho byibura aba ari kwivuriza kandi nzi neza ko agomba gukira byabaye gutyo bigeze saa kumi n'ebyiri ndamuherekeza n'umukobwa yahageze mugeza Nyabugogo mutegera bisi mwicaza imbere ahantu aba ari sefu ku buryo aza kubasha kuryama niwo mukobwa mwicara ku ruhande nyuma yese avugira umukobwa ngo nabasohotseho gatoya mbere y'uko imodoka ihaguruka ngo njyewe twicarane hari icyo ashaka kumbwira nibwo yese ambwira ayo magambo arambwira ati ndabona ntazagaruka i Kigali ndamubwira ati umugambo uri kuvuga noneho bigenze bite kuko kuko nzi ko igifu kitapfa kugira icyo kigutwara ikibazo ufite ni ikihe koko arambwira ati ndakubwiza ukuri nzi neza ko nshobora kutazagaruka ahubwo niba ari aho nagukoshereje umbabarire kandi uzansezera abanyarwanda bose kandi mbese uzambera aho ntari ndamubwira ati umugambo uri kumbwira ko usa nk'urikundaga wa tuje ibintu uri kumbwira ko atari byo sibyo kugomba gukira wambabariye kuko nkashaka ku buryo namuremamo icyizere mbona icyizere yagitakaje burundu byarangiye ndamubwira ati humura igifu n'undi wari usanzwe ukirwara ntabwo ubu ngubu aribwo kigiye kugira icyo kigutwara ugomba gukira byanze bikunze yaramanutse nahise ngaruka aramanuka agezeyo nko mu saa kumi z'ijoro nahise muhamagara ndamubwira ati mwageze mu bitaro bimeze bite arambwira ati banshyizeho serumu ubu ndi kumva ndi kugenda noroherwamo gakeya ndumva nta kibazo ndaryama mbyutse nko mu saa tatu za mu gitondo nsanga yampamagaye mpita muhamagara ndamubaza bimeze bite ntiyitaba hitaba wa wundi bari bari kumwe arambwira ati yongera aremba none afite umuriro bimeze nabi ngira ngo numva nanjye birandenze
nibwo nase mfata icyemezo cyo kuvuga ati ibi bintu rero nkomeje kubyihererana gutya bishobora kuvamo ikibazo abantu bakazicuza impamvu tutabibabwiye ngiye nibwo nase mfata icyemezo cyo kuvuga ati reka mutabarize nese njya kuri cano runaka ya Sam Gakire muri kiganiro ndi kumutabarize mvuga ati n'ukuri ngiye amagambo yanyibwiriye yanteye ubwoba nari ntaramanuka amagambo yanyibwiriye yanteye ubwoba ndetse yarambujije ko sinashaka adashaka ko biza mu itangazamakuru ariko bitewe n'uburyo mbona bimeze ari kurwara yongera kiramo ngakiye kongera karemba cyane ndavuze ati reka muti kandi none n'amafaranga ari makeya arayibura ndavuga ati fata umwanzuro nkanje ndavuga ati ngomba kumutabariza kuko afite ba marene ngiye numvaga ndi gutagetinga ba marene gusa nta nabandi banatagetingaga mvuga ati byibura ba marene baramufasha abashe kwivuza hanyuma zagaruke mu muryango nyarwanda urumva na wundi muntu yabibwiraga ni wowe yabwiraga ngiyewe gusa icyo gihe no mu rugo iwabo bari batarabimenya kugira ngo byumve babimenye mu gitondo cyaho ngaho yageze aho ngaho ajyayo ntibigeze babimenye babimenye ku munsi wakurikiye wabo noneho nyuma nibwo yakomeje nyine kuremba nkomeza nanjye agira umuriro nibwo nagiye kubivuga nyuma navuye hari ya mitanza mitanja kwa hari ahandi kwa Kwizera ndabitangaza ni ku rugendo TV ndabitangaza ndetse inkurira narebwa cyane abantu benshi batangira kumwohereza amafaranga bamwe rwose babikoze Imana ibaho umugisha ndaza kubashimira by'umwihariko noneho nyuma y'umunsi bigeze nka nimugoroba nibwo baba kontre batangiye kuza ngo ya ngibyo ni pranka ngibyo ntago ari byo noneho wa muntu warufite umutima wo kuba yanatanga ayo mafaranga kugira ngo umuntu yivuze bagatangira bamwe kwisubira bagatangira kuvuga ati biriya ntago turi kubyizera neza gutya na gutyo bitewe na baba kontre nagiye kuvuga amazina yabo uko ari bane batanu Nwango na babandi bari bari kumwe amafaranga batangiye kugabanuka bitewe na bariya ibintu bari kuba bibamo nyine babibamo urwango byite gutyo kuko ubundi iramvugo sinzi uko nabivuga ntago nyene ko ari bibakome igira ikibatwara rwose imana yo mwijuru nizabihanira kandi imana ihana ihoze ifite ukuntu ikora ibintu byayo yitonze ukagira ngo urabikorika kwihoro ukagira ngo ukayita ikigoryi mbese ariko byose ngizabifata ngibishyire ku mutwe wawe nuko ijambo ry'Imana ryanditse so ngiye ntago nabifuriza gufungwa ahubwo Imana yonyine ari izatanga ubutabera kuko bahemukiye vava cyane baramuhemukiye kugeza naho yari mu bitaro inkuru zamugeragaho nkaho yahise wenda agira agatima ko kugira ahubwo akarushaho kubabara yarababaraga ahubwo uburwayi bugahita bwiyongera akavuga ati ariko nk'aba bantu koko nta muntu yigeze ahamagara n'umwe nta n'umwe n'abamuhamagara bose ntiyabitabaga ni njye twavuganaga gusa nuko rero umaze gutanga ikiganiro wena abakontre batangira baravuga ariko nibikiriye akomeza uburwayi burakomeza ari inkuru twabonye wari uri ku bitaro nabwo yongera subiramo ya magambo wavuze ya ndi navuze mbere ubwo mwari mwamuzimwe kumusura wihangane Dr. M hano ni abagome pole ibaze umuntu kuvuga akakwibwira ati ndavugana nagarutse Kigali akabivuga noneho babireba yarabisubiye mu bwa kabiri yarabimbwiye ndabivuga wenda banyita umusazi sibyo baravuga ati ni ibindi bindi wenda babyita pranka babyita ibiki ariko nanyira ubwite none ageze nabibibwirira noneho bakarenza ngo yizize ngo make up ibaze ibintu nk'ibyo ngibyo ngo ari kurya amafi ngo mu bitaro cyo kuri mali zababarire na byiza kubura no kuvuga ko Imana izababarire na kibi ubifuriza ugurije arahe kwihanga oya Paul yangane Dr. M kandi ugomba kubyakira abantu bose baragerageza bakarwana byo bakabyakira inshuti zababaza hafi zose bararize ariko nyine no kwihangana twabuze umuntu twari dusanzwe dukorana buri munsi na mutima bubivuba yagiraga nawe unana mukeye
yari umuntu wivugishiriza ukuri ibintu byose yagiye avuga byose byabaga ari ukuri nta kintu na kimwe yigeze abeshya habe na kimwe hanyuma abantu bakafata ibintu uko bashaka bakabigenza uko bashaka bakabyita uko bashaka nta kundi nyine tu ni ukwihangana nibwo buzima dukomeze utwibwirire ukuntu noneho nyuma mwaje kujyayo nyuma nicyo gihe niho narindi twagiyeyo mu cyimbo cyo kugira ngo bumve ukuri kwa nyir'ubwite nabo bakumvisha ukuri kwa nyir'ubwite ahubwo bo bakabifatamo ibindi bintu bakabisesenguramo ibindi bintu bidahari bakareba ibitabareba ngo yariye bo nk'aho batarya ngo yariye ifi ibaze agize amahirwe yo kuba yatuma ni nanjye wabimubwiye wabimugiriye mina ndamubwiye ati umaze igihe utarya kuva ngo wari utangiye korohera urya akantu dutoki dutogosheje wenda gushyiramo n'akantu k'intungamubiri nk'ifi itogosheje kugira ngo byibura ugarure imbaraga abantu nk'aho babyumvishe neza ahubwo bakabifata nk'aho ngo yagiye ngo kurira ngo ibihumbi ngo 50 ngo ku munsi ngo ubwo umuntu ubwo ararwaye nk'abo bantu koko bashinyagura mw'ubwo buryo cyokora Imana izamfashe itanga ubutabera mu magambo ye nanone yongeye asubiramo ya magambo avuga ati muzamusezerera abantu nindamuka nagarutse muri Kigali iyo yavugaga ayo magambo watekerezaga iki wabibonagamo ibiki wowe njyewe nta kindi nabonaga nyine nabonaga ko uri umuntu uri iyo agaragaje amarangamutima ye akagira icyo avuga kerekeranye noneho n'uburwayi kenshi na kenshi we aba ari kubibona cyangwa se hari n'uburyo Imana iba yayimurotesheje ndibuka njye mbere yigeze kurota turi kumwe n'umunsi wari wakurikiyeho twatandukanye nje kumureba arambwira ati mbere nyine yuko arwara mu kwa kane hari mu kwa kane ni mbere arambwira ati ngewe narose ibintu ariko sinzi ibyari byo uzi gusobanura inzozi ndamubwira ati mbwira numve twumve tu nta kibazo wenda twashaka n'umuntu usenga akadusobanurira naribi ubwo yumvaga arose ibintu bidasanzwe yanabikomeyeho cyane mbese byamuhagarikishije umutima ashaka kumenya ibyo ari byo arambwira ati ngo yabonye ngo yarose ngabona ngo turi ahantu ngo muri stade ngabona ngabona umugabo ngo wambaye igishura cy'umweru ngaza ngo amusatira ngamuzaniye ifi ngo igifi kinini cyane ndamubaza ngo igifi kinini ngo bishatse gusobanura iki ngo ngiye nabonye ari igifi ngo kinini cyane ngo none ngajyana ngo ku ruhande ngo mbona ahantu ngo nakijima ngo urangije ngo amiyofi ngo nkebutse ndebye hirya ngo mbona wowe ngo uri hirya ngo urimo urandeba ngo ariko we mbona ngo nta kintu aguhaye ngo mbona ngo ni ngiye ufite iyofi ngo uri kundebera ku ruhande ngo usa nk'uwipfumbase gusa nk'aho wenda ubabaye ndamubwira si ibyo bintu noneho Mana yanjye bisobanura iki tujya gusenga ntibagira umuntu bidusobanura ariko njye naje gukomeza gutekereza igihe yari arwaye ndavuga ati ibintu yambwiye ubu si bya bintu yarose koko ibi bintu yambwiye ko numva biri guhurirana noneho yabonye ngo ari umugabo wambaye ngo ibishura by'umweru ngo uje ngo amuzaniye iyo fi ngo bari ngo ahantu ngo kakijiji ahantu nk'akijima ngo njyewe ndi mu mucyo ngo ariko ndi kumurebera ku ruhande ngo ntari kumukoraho ngo ndi kumurebera hirya amaze gupfa nibwo nibutse iyo nkuru yambwiye ndavuga ati Imana ishobora byose uzi ko yambwiye abantu benshi bari kuvuga ati wagira ngo yari yarabibonye yagiye Imana yagiye imurotesha kenshi urumva reba nka iriya ndirimbo yateganyaga kuzakora ya gospel nayibonye indirimbo wasohoye kuri cyano yawe muri kumwe iriya ndirimbo njye nagize ngo ni indirimbo y'igitabo niwe wayanditse yanditse mu icyo gihe cyo kwa kane mu kwa kane mu icyo gihe kuri YouTube channel ya Dr. M Official TV murebe indirimbo bakoze DJ Bieri ucuranga gitari amagambo ari muri iyo ndirimbo yiyumvishije wagira ngo ni umuhanuzi iyo ndirimbo yiririmba nayo nyuma waje kuyitekereza kuko nabonye wayisune wayirekura ya ejo nta ni mugoroba nibwo nahise nyitekerezaho sizi uko nasubiye mu mavideo twagiye dukorana ndimo ndamwibuka mbanyiguyeho mita mbyibuka byose ndi numva iyo ndirimba amagambo arimo nsanga yari ihanuriraga avuga ati ngo ninjya mu ijuru ngo igihe kiza
sinzi ukuntu ayisobanuye cyane ifite amagambo akomeye abantu baze kuza kuyumva bayirebe avuga sinzi ngo ngo maze guhanagurwa marira yose ngo nana ngo sinzabura gushima ashimira Yesu aranavuga ngo nasanze ndimuzima arabapfuye ahandi akavuga ngo ndavuga abandi batavuga ari ibiragi urumva ngo mbese nge natanze irihe turo kugira ngo ngewe ngo mbe nyiri muzima ngariko ninataha ngo nguzame ijuru ryawe data niyo magambo ari muri iyo ndirimbo sinzi nimba Dr. Evin nimba nta kibazo abantu baze kumza kuyumvaho gatoya uze kwipininga aho umunsi kugira bayumve neza ariko tuvishe abantu gatoya ndavuga nkumva abandi biragi kandi n'amaturo nahaye Yesu You said you have your ruins. You didn't want to die, you must see it sincere. I got in the car, you said I am Vagabaraka at the monarch. No, was it in the chat to my body be taught in that she was an ass. Mbere nakundaga kwihagararaho mvuga ati amarira y'umugabo atemba ajya mu nda ariko byageze mu birande ntakundi tu so abantu benshi batandukanye bazi kuza kugenda bareba icyo kiganiro by the way shaman birakaze kabisa uzareka nshimira abantu bagize icyo bakora Imana yo mu ijuru ibaha umugisha benshi twavuze amazina yabo Imana ibaha umugisha gusa kangaruke ku kintu kimwe nabonye ikiganiro mu kanya Jihadi arimo avuga kuri Gerard Mbabazi amuvugaho wenda bitari byiza gusa Jihad ndamukunda ndetse afite n'urukundo rwa kimuntu gusa ariko wenda yabagizeho kwibeshya gatoya ntago yamenye amakuru kuko Gerard Mbabazi Imana yo mu ijuru imuha umugisha ibintu byakorewe hariya ijana ku ijana yabigize mu ruhare rukomeye ndetse yakoze ibintu bikomeye yamusabiye inkunga ndetse amuha no kuye ndetse ikindi nubwo yari yamujije kubivuga ariko mbivuge kuko hari abantu b'imfura hari abantu b'imfura badashaka ngo niba koko kw'iburyo kwatanze ngo kw'ibumoso ni kubimenye kuko we akeneye ingororano yo mu ijuru ntagakeneye ingororano y'abantu sibyo kuva yatangira kurwara Gerard niwe muntu wamamagaraga kenshi akambwiye se bimeze bite gusa kambuze ati ntubivuge mu itangazamakuru ntago nkeneye ko ari n'umuntu n'umwe ubimenye urumva rero ba Jihad ntago ayo makuru bayafite niyo mpamvu bavuze ngo kitamufashije ndagira ngo mbabwire ko yaramufashije kuva umunsi wa mbere ndetse nawe wambwiye ati wamujyanye aho ngaho kwa nyiri nkwaya ko byaba byiza kugira ngo mukomeze mwirukanka kuko niwe muntu twese duhamaga niwe muntu vava nyiri ubwite yambwiye ati hamagara uyu muntu niwe nzi neza akanyumva ya ubu rero birumvikana urumva kuko hajemo abantu benshi hajemo ibintu byinshi ari wenda umuntu ashobora kuduta akaduta kuri bamwe na bamwe ariko mu by'ukuri hari abagiye bagaragara bitanze
mu kwitanga kwabo kenshi na kenshi wenda kubera yuko namakuru runaka yageraga hanze nkuko nguko atashaka ibintu byo bivugwa abantu bakabifata nubu kano kanya hari ibindi agomba gukora singomwe ko mitangaza hakenewe ko abantu muri rusange bo bagira icyo bakora ku muryango mu byo vava yarakeneye gukorirwa mu byibura bigerweho niba koko bamukunda nibuzuze inchingano yari yarihaye yo kuzuza kubakira mama we ndetse no gufasha bare abantu abi icyo nicyo numva kingenzi cyagakozwe cyakitabgaho ibindi byararangiye ibyahise biba byahise niko nange mbaho buri byarangiye biba byarangiye ariko byibura nibite kuri ku muryango we sibyo buri muntu wese uri uvuga inkuru avuga inkuru isabira umuryango wa vava ngira ngo barawe warahiboneye imana yo mwijuru gumugisha manibu ibyo wakoze n'ukuri nayo imana izabiguhembere pe guko nawe waritanze bihagije waritanze harabo wasumbye benshi kandi biyita ngo ibikomerezwa mbivuge mwayo magambo na kibazo nadije Dr. M vava yari inshuti yacu twa ngira ngo icyo nangiye kuvuga aho wabonye aho baba ngira ngo wabonye uburyo ari ahantu hatari heza mvuge muri ayo magambo hakenewe byibura kugira ngo bomore inguma mama we ndetse n'abashiki be n'abakuru be basigaranye kugira ngo izo nguma zomoke byibura nihabeho fundraising yo gufasha uriya muryango urababaje njyewe mukuru we niwe wabimbwiye yarambwiye ati ubu tumaze gupfusha abana batanu bavutse ari abana barindwi hapfuye batanu hasigaye babiri Dr. M ukiri aho ngaho tujya gushyingurwa ahantu yari agiye gushyingurwa sinzi ukuntu nakubajije urambwira ngo hano ngo niho bashyinguye umuntu nimba arinde wavuze kandi ngo nago byari hari hashize iminsi ingahe wa munsi igihe twajyaga kumusura mu bitaro twagezeyo arimo ambwira yarimo abinyibwirira ani mambwira ati hari mwene wacu twari turi kumwe mu bukwe ni mwene wabo hafi cyane ngo we bamuzanye mu bitaro nimugoroba ngo bwakiye mu gitondo yapfuye bahita bamujyana kumushyingura hariye babise ko barabihutisha ibintu ntago bajya bagira kubera nta amafaranga wenda ya morgue n'ibindi bahise bamwihutisha direct ngira ngo iramva ikurikirana ni yavava birateganye gute kugira nawo no kwisabira kuzashingurwa hafi ye byari byagenze gute ya kubyisabira nyine ni bya bintu navuze we yabonaga ko tagomba wenda bitewe n'uburyo wenda we yabibonagamo yabonaga ko atashobora kuzakira wenda ngira ngo yabyibwire mama we inshuro zirenga nk'eshanu aramubwira ati dore ngiye gutaha gusa mama wanjye ngo ndagukunda ngo kandi ndabizi ko nawe nkunda ngo ariko muzamfashe ninaha ngo muzanyegeranye n'uriya mwene wabo ngo kandi mugende mu ngurire ngo akaringite na bwa buringite bumeze ukuntu sinzi ukuntu abwita akabyita akaringite gutyo aka karingite muri bungure ni nako muzanshyinguramo ni nacyo kintu buriya nyimara kwinjiramo hari nyimara kumureba nabonye ko karingite nk'uko yabivuze bitanumva gahinda karandenze yari yarabivuze mbere avuga ati kakaringite muramenye muzakanshyingurane niko rero bari bamworoshye mwerutse gikabura nahise mbabara cyane ni nabyo byarariye kwihanga ndakundi tu guzimana impashe inyorohereze basi mbashe kubyibagirwa basi no kwihangana pole bizagenda biza no kubyakira gusa wenda turaza kuza kubisorezaho kuri icyo kintu kijyanye n'inshingano na Dr. M ndakeka wari inshuti ye yavi kandi ari n'abantu benshi batandukanye wenda bamaze kukubona kuri ibibazo bya vava kuva yatangira kurwara kugeza bamushyinguye bakwizere nimba hari n'umuntu ushaka gufasha uriya muryango turaza kuza kubigarukaho hanyuma noneho Dr. M wenda
usibyo ibyo bintu by'ibimenyetso bya hato na hato yagendaga akora akwereka nk'umuntu wowe ureba bisanzwe nago wigeze ugira ikibazo na kimwe utekereza ko ashobora kuzagira gutya rimwe mu gitondo tubyuke ngo vava yitabye Imana ibyo nge nabona bitekerezaga no kuyanga kubyumva nani so nyuma yaho nabwo watekereje ko rimwe vava zabyuka ngo wumve twumve ngo vava yitabye Imana oya jewe ubwo natekereza ko byanze bikunza ngomba gukira ndetse akaza abantu bagiye bavuga ibintu bitari ngombwa wenda akabansubiriza nicyo ngiye numvaga mu mutima wanjye igihe cyose nahoraga musenya mvuga ati Imana yo mu ijuru nzi ko icyo itari cyo gihe kabisa gusa natunguye no kumva mama wanyihamagarira ambwira ati wa mukoma aramwirengeje nyine nabuze uburyo mbyakira mu nyine tu no kwihangana abantu benshi barababaye ari abafana bavavari n'abantu vava yashimishaga aba urukundo nako abaha ibyishimo abasetsa aganira tera story vava yagiraga urukundo ku muntu bahuraga bwa mbere wabonaga ari umuntu nyine wakwishimiye wakwishimiraga yagiye yitanga n'inshuro nyinshi yafasha abantu bakamuhamagara batanaziranye akahita avuga ati nanjye maze gukorera 20 reka tuyagabane ngo uyemo 10 wenda wishyura iyo nzu abantu benshi bagiye bamuturira ibibazo n'abantu benshi cyane naho twajyanaga gusengera hari umama watanze ubuhamya avuga ko yabuze igishoro cy'ibi 20 kandi afite abana 5 n'ibiki umugabo yaramutaye ibintu byinshi direct vava yasamuhereza 50 uwo mwanya atavuye naho ngaho nyirango yarajara nabivuga we nabivuzeho gatoya n'ishuti twakorana ibiganiro nabo baravuga ati ikigano cyararangiraga kwa kundi bose bamaze kubona wenda amafaranga yo gutaha bakababwira ati twanyuzana naha tukarya ka brochette urumva n'umuntu wagiraga urukundo hanyuma noneho hari project wenda mwari mufite zindirimbo zitigeze zisohoka cyangwa niriya gusa yasohotse wasohoye niriya y'Imana yani yo twari dufitanye tugomba gusohora niyo twapanga gusohora nyuma y'amatora ese Dr. Mwenda mu buzima busanzwe wowe na vava nyine urabona rukundo abantu babana bakavuga ati polepole uko tugenda tubana gutya bizagenda biba birebire wenda nimba ari no gupanga ibindi birebire tuzabipanga iminsi igenda hari ibyo mwari mwagatangiye gutekereza muri ubwo buryo cyangwa nyine mwari mukiri muri ya etape nyine yo kuba inshuti bisanzwe mugakundana bisanzwe byari bigeze ku rundi rwego gitwarakundanaga bya nyabyo bitari bya bindi byita ngo nagatwiko ngo nibiki ngira ngo ubundi abantu bakundana ikintu uzabamenyeraho nuko iyo bashwanye byanze bikunze mu minota mike barongera bakiyunga kuko nibyo umunyarwanda yavuze ati nta zibana zitakumanya amahembe kandi abantu burya bashwana akenshi na kenshi nabo bakundana cyane nta buryarya bafitanye hagati yabo kuko hari icyo mutumvikanaho umwe akahita avuga ati tugomba kubikora gutya ku buryo nyine bihagararaho nk'umuntu kandi vava ntabwo yaryaga iminwa yo kubaza kuri Dr. M azi ko ari ikindi kintu nzi kuri vava kugira ngo nangire menye ko vava mushobora kuba mukundana by'ukuri nubwo wenda sometimes umuntu anyine akabona agatekereza avuga ati se nibyo cyangwa se sibyo vava yo umuntu yagerageje kukuvuga mu kiganiro ndabyibuka niba ari fupi niba ari ya Kananzovu gusa nzovu arimo iyo umuntu yashakaga kukuvuga utarimo yaravugaga ati ni fupi ndakeka yaravuga ati nimwongere kumuvuga atari hano yarabimbujije urumva ibyo bintu akabyensista agahita birakariramo nkamva ko uko biri kose harimo akantu urumva iyo umuntu akora ikintu nk'icyo ngo icaba nakuba kandi wa muntu mwebwe iyo wagiraga nawe ikibazo niba ari ikibazo cyo kujya hanze cyajyaga hanze ubwo mushwanye mugashwana bakarakara akabivuga nibyo ngibyo namwe mu mateka abantu bazi iyo vava iyo byabaga story iyo yabaga uri kukubwiza ukuri ry'inani yakubwizaga ukuri ntabwo banabucya afite ariko nyine nuko ntabwo turi bugiye mu bintu bidafite fact ndakeka abantu benshi ngo bashobora kuvuga ati Dr. M wenda yaba afite amakuru abantu benshi bavuze ibintu byinshi bitandukanye ari abavuga ko bashobora kuba baramuhumangije ari abavuga ibiki n'ibiki ariko ibintu nk'ibyo ngibyo bijyanye no guhumangwa nta muntu ndakeka nta fact biba bifite
na fact yabifite ariko wenda mbivuge gutya witwa mama Sheri bamwe bamusengeraga umwe wamuzane ka kabuto ko muri Nyungwe yaramusengeye bihagije za nabandi bakoze imana baramusengera ngira ngo nibo bagaragaje ko hari umuntu muhumanya ndetse yari n'umuntu wakundaga no kugera ku bitaro wari hafi ye mbese muri makeye nuwo nguwo rero baravuga ngo nubundi umugome ni umuntu kuri abari hafi ntagajya kure ntagajya kure gusa mama Sheri yarambwiye ati ngiye hari uwo nkeka ariko nyine nta bimenyetso dufite urumva rero nta bimenyetso uratuza ukabyihorera ubwo urumva baba bamugeraho ni benshi ari giye abantu benshi bahita batekereza eti bimeze gute ubwo so nuko ngo bene ibyo ngibyo ko nta kimenyetso kiba gihari ariko abantu benshi aba bakagera ntago babyizera ko igifu cyahita n'umuntu ntago ari igifu ko igifu cyageragaho gikira kongera akaba muzima none twatangaza ko yabaye muzima nyuma y'amasaha angahe bitangajwe nibwo yongera akahita arwara urumva wa muntu wamuhumanya agahitaga yongeramo ibindi bintu none se umuntu akibaza nka kumwe bava yagira gutya akavuga ibintu ukumva ibintu ari kuvuga ni ibintu biteye ubwoba ni ibintu nyine bisa nkaho ari gusezera ari abantu bagiye bandika kuri comment bavuga ati vava ubu ntabwo yari abizi ntabwo yari yamaze kumenya ko nyine ari uko bigomba kugenda nanjye wenda uhagaze ahangaha nanjye byambereye urujijo kuko hari ibyo yajyaga mbwira umva mbese arabyiteguye yiteguye kugenda mbese muri make nkavuga ati siko ibi ni ibiki kuko none umwana yanjye ndi kumva kugeraho nanjye byandenga ku buryo kuko ngiye iyo umuntu ari kukubwira hari uburyo umusensingamo ukumva ukuri kose ku buryo undi wese utazi uwo muntu atabasha kukumva uko kuri nuvuga ngo ari kubimbwira turi Nyabugogo hariya ngiye kumutegera hari uburyo yabimbwiyemo numva kabisa icyizere cyarangiye cyatakaye azi neza ko byanze bikunze atazagaruka I Kigali kandi kuko dore niko byaje inyuma kugenda hanyuma rero asa nkaho yarabi mbese nibyo navuze haruguru urumva na ziranzuzi yarose zihwanye n'ibyo bintu ngezunzi nazisobanuye ni ukuvuga ngo irafi yaramuzaniye umugabo wambaye ishura by'umweru yari Yesu amuzaniye ifi ni nko kumwinjiza muri paradizo ngo ariko ngewe ngo bari mukijiji urumva mukijiji ni nka hariya wenda twagiye kumushyingura wenda mbyite gutyo ngiyewe nsa nkaho ndi mu mucyo umucyo ni ku isi nyine nsa nkaho ndi kumurebera ku ruhande ariko ntari kubasha kuba nagira ikintu mukoraho gutya ngo ngire icyo nkora urumva rero ya yabimbwiye mu kwa kane urumva haciyemo hafi amezi atatu abimbwiye so urumva imana yaramuteguje nicyo kintu cyiza nshimira imana abasha kwihana nzi neza ko ngo ari muri paradizo yari ikiranuye abantu bose basabye imbabazi nubwo bamwe bavuze ibintu byinshi kuri la video ariko la video irimo agakiza ke ndetse irimo n'ijuru rye hariya yasabye abantu bose hatavuyemo n'umwe yabasabye imbabazi yikiranyuye nabo kandi ngira ngo mwibuke na Yesu ku musaraba yari abambanwe n'ibisambo bibiri sibyo igisambo kimwe cyangwa kwihana ariko ikindi kiravuga ati data nugera mu ijuru ngiye uzanyibuke ngo uri umwana w'Imana twe turazira ibyaha byacu ariko wowe urazira ubusa urumva cyari igisambo ruharwa cyarihanye Imana iryo joro kubw'ijambo rimwe kivuze cyese kibona ijuru so si mpakana rero ko mu magambo yose vava yavuze asaba imbabazi atabonye ijuru yarikiranuye asaba imbabazi asaba abantu bose imbabazi asaba n'Imana asaba n'Imana imbabazi asaba n'ijuru arabwira ati simfitanye n'Imana ikibazo iryo jambo yarivuzemo ngo nzi neza ko ninataha nta kibazo mfitanye n'Imana ziko Imana izanyakira kandi Imana rwose nzi neza nanjye nashidikanya ko yamwakiriye ntago nshidikanya pe hanyuma Dr. M njyewe nari mvuze mu kanya ko bibaye byiza nk'uko busabe bwawe ubu ndakeka bitakiri bya bindi umuntu wenda ku buryo umuntu yakureba ngo avuge ngo Dr. M ari gushaka amafaranga cyangwa ari gushaka iki wabivuze amakamera yari ariyo abantu babonye ubuzima hariya ukuntu buhagaze ubu tureke bya bindi byo kuvuga ngo iki kwibaza ngo iki ngo biteye gutya bimeze gutya ibikindi biki
niba hari umuntu ushobora kuba yagira umutima akavuga ati okay ntago nigeze nanga support yanjye bavari kwa muganga ngo byibura akurikiranwe hakiri kare akire support yanjye ndayitanga mu gufasha kubijyanye n'ubusabe wagize akaba ari n'ikintu njye numvaga wenda ubu ndakeka kugeza kuri uno munota nta muntu ukiduta kuri Dr M Dr M ashobora kutubwira uburyo ki bushoboka umuntu wenda ufite support yari yose ufite uburyo ki yayitanga yayikisha kuri Dr M cyangwa se Dr M akatwere akatubwira uburyo ki byagenda akiri kare utabitekereje utabitinzeho uvuga uti njyewe ndafasha no gufasha no kufasha ni vava ndi gufasha ni Valentina ndi gufasha ubwo wa dufasha ukabitubwira ya ukuntu wenda babikora sinkeneye ko bayancishaho njyewe hari nimero ya musaza we ndumva ari waza kwishyira muri ntuza handi kuri description kugira ngo umuntu wese ayibone iyo nimero iherwa na 01 iyo nimero niyo numva mwakitaho ne ahantu hose niho bayitanze ni ya musaza we gusa musaza bari kumwe na mama we nta kibazo nyine kirimo niho bacisha ubwo bufasha ara bavuga ati se mama we na telefone afite mama we ya mama we na telefone afite na telefone afite ahubwo imwe ya vava sinzi mpamvu atarayishyiraho ndashaka kuza kumuvugisha mukanya ejo twa turi mu bintu byinshi buruko bimuvugishaho nkamubwira password yayo ko password ndazizi password ya momo na password ya telefone ibyo bashaka kuyikoresha mama akajya ayikoresha iyi nimero ya musaza wirizewe irizewe ni ndayibonye ni 07/78/47/41 niyo ngiyo turaza kuza kureba turaza kwipinga cyangwa se uraba wavuganye nabo wende ikiganiro kitarajyaho umbwire niba ariyo ndi buze kuko uya niyo ndabizi neza ko niyo navuye yo tuvuganye mama wambwira ati nubasha kunyakira ubufasha uzakoresha inimero ntacyo bitwaye iyi nimero amafaranga zangeraho ni ya musaza we ni musaza wa vava baranaturanye inzu ku yindi handi wabonye twagiye gusezerera nuko so rero ubwo urumva byanze bikunze ku muntu ari abantu benshi wenda bashobora kuba bari kwibaza ngo byagenda gute abifuza kuba bagerayo cyangwa se umuntu ashobora no guhamagara nabonye hari n'abavuye muri Uganda baje kumushyingura sinzi ya arabavuye muri Uganda rwose Imana ibaho umugisha abantu nk'abari nibo bafite urukundo ruhagije kabisa umuntu agafata bisi kamuvana Uganda umunsi wose akavuga ati ngomba kujya kureba vava byibura nkamuherekeza mu mahoro n'ukuri bari abantu Imana yo mwijuri ibaho umugisha si numwe si babiri ari abatarashoboye kuboneka cyangwa se kuhagera ariko mu mutima ku mutima bari bamufite ibyo nabyo ni iby'agaciro agaciro ni byo twe turi bibiye tukiri mu gushima nshimire Anet TV show nibo bakoze tura dupira twose mwabonye nibo bazanye amafoto nibo mbese bitanze ibintu bigaragara no mu buryo bufatika nyine baritanze Imana yo mwijuri ibaho umugisha ndabashimiye kabisa na ndimbati rwose Imana imu mugisha yari mbese yaritanze kuva igikorwa gitangiye kugeza gisoje bura nibwo bumuntu dukeneye mu bantu bura nibwo bumuntu dukeneye abahageze bose atavuyemo n'umwe Imana ibaho umugisha rwose n'abamufashije mbere bamwe twagiye tuvuga mbere ba mama bebe ba breast bande n'ukuri nubwo yatashye mumbabarire mufashe umuryango we nabara abana biyige kandi nkuko ura mwana byivugira witwa Fredausi n'umwana we mukuru nkuko abyivugira n'ukuri mufasha zige basa zavemo umusirikare cyangwa se zavemo ikindi kintu yifuza kuba cyo mu myaka iri imbere byibura abone ko urukundo mwakunze mama we byibura nawe rwamugezeho icyo nicyo nge nifuza muri kano kanya ko cyakabaye abazi ko bamukunda rwose nimufashe ura muryango we mama we mumwubakire ndetse n'abari abana bige neza kandi babeho mu buzima bwiza nk'uko vava ari byo yifuzaga ko bageraho icyo nicyo nge nifuza muri kano kanya pe okay Dr M ni byinshi twavuga kuri vava twamugaruka urabona arakona arahantu turi kugera amarangamutima akaza umuntu agasubira inyuma ako mu by'ukuri nyine no kubyakira akazi k'Imana bajya kuvuga ngo akazi k'Imana nakosa akagira buriya uko Imana niba Imana buriya
ibifite impamvu ifite impamvu nubwo yaba yarahumanyijwe imana yarabibonye irabizi rero nabwo tuba tubizi ko kubitewe nuko twizera imana byose irabibona yanjye nizera ko imana ari itanga igeno ry'umuntu ujya kuza ku isi filime yawe yose yise izi uko bizatangira izi nuko bizarangira nduvuga ngo byose imana nta na kimwe kiyitungura bira byose yari ibiza ahubwo icyo nyishimira ni kimwe nyine nicyuko yamuhaye ijuru yamuhaye umwanya wo kwicuza imuha umwanya wo kwihana imuha umwanya wo kumanza kitekereza imuha umwanya irangije umutwara yejejwe nzi neza ko hari ubu ngubu yishimye anezerewe kandi ari muri paradiso icyo cyo ndakize kari mu gituza cya Yesu nkuko yahoraga bivuga mu kanwa ke icyo nicyo kintu cyishimwe mbese muri makeya nubwo yagiye kuri twebwe bikaba ari agahinda ariko byibura kuri we nzi neza ko ari umunezero nuko nago turi bugiye kubaza ibintu byinshi bitandukanye bijya mu biki n'ibiki deep bijyanye no muryango na famiye kuko nabonye nanone abantu babigize nabyo issue nabonye byabaye birebire mu byukuri wenda tureke gutinda kuko vava arabona babonye kuri comments bari ku gutanga nyine messages babaga bati bintu bisa nkaho byasubiza inyuma ibindi tugegereze tubireke turebe ibihari ubu ngubu bishobora gufasha mu buryo buri positive iburyo buri positive nange nibyo nyeneye kabisa tureke ibishobora gusubiza inyuma ibindi imakazi kabandende kandi nkuko ikituma bigenda biba byiza cyane nuko yaba Dr M nabandi benshi baravuga ati abagiye bisanga mu makosa bitewe n'uburwayi bwa vava muri kubasabira imbabazi bati mubababarire Imana ni bagera imbere ikabigaragariza bazasaba imbabazi Imana ibabohore urumva nta muntu n'umwe wifuriza undi kibi urumva buri muntu wese yifuza kundi yabaho neza icyo tuzi cyo nuko ku burwayi bwa vava hari abantu benshi wenda bagize gutya bisanga bakoze amakosa urumva ubwo rero abo bose muri rusange turavuga tuti Imani bababarire Imani tubabarire rimwe n'arimo arije dukosa tutabishaka iyo ugize uruhare rero mu kuba cyangwa se ufashe ya mbere ukabwira Imana ati Imana mbabarira ugasaba imbabazi Imana irakubohora wende kiri nasaba mbere yuko wenda dusoza kindi kintu nasaba ndagira ngo nsabe abantu bose bafite amacanuzi akomeye singiye kumenshoninga barize byibura nkuko bari gutangaza inkuru ye wenda bavuga ko yitahiye nibagaragaze rwa rukundo nkuko nagiye numva ngo hari abajya kubakira ngo abatishoboye nibakore fundraising amacano yose buri cano yose yakandagiyeho vava byibura habeho guhuriza hamwe hanyuma buri wese agira icyo yitanga hanyuma twe kuvuga ngo tubikeneye muri bari abafana gusa dukeneye natwe nk'abantu bafite amacano abo bakomeye nagiye kuvuga amazina yabo barize sibyo nibakore fundraising bakusanya amafaranga byibura bagende tugendere icyarimwe twese tunakore uwo muganda twubakire barababyeyi tububakire tubasizwe batuye aheza byibura bavuga ati nubwo vava yatashye ariko byibura n'umugisha n'ubu ngubu nubwo atagihari ibyo urumva wowe Dr M nubwo wanakwifata ukabikonetinga ni ibintu byoroshye ni ibintu byo guha akanya gatoya ukabitekereza ukabidesigninga hanyuma byose bigakorekana cyane ko Imana ibirimo Imana iguha umugisha cyane ukomere wihangane n'abandi bose abafana bavavaho bari hose umuntu wese urebye yandirimbo amarira ayitaza ugira amarangamutima umuntu wese urebye ibiganiro vava ari gusezera ari kuvuga nk'umuntu ugiye gutaha ahita arira amarira ahita aza direct so ibi ngibi ni ibintu bigomba kubaho ni ibintu tugomba gucamo muri ino minsi gusa icy'ingenzi ni uko umuntu wese amenya ko Imana ihari kandi byose ibibona kandi ari yitanga byose akazi k'Imana nakosa kaba gafite so Dr M ndumva ari uko nguko ni ukwihangana gukomera kandi ya ntakundi n'ubuzima hanyuma muraza kuza kuduha comments zanyu bari kureba X large nimero turaza kuza kuyipininga hanyuma gahunda zindi zikomeze nkuko bisanzwe kuri X large.